Mbere yo kujya kuryama rero, reka nze mbabwire akandi gasomo mba nize. Ni byiza ko mbere yo kujya kuryama ushobora gufata igitabo ugasoma, mbese ukiyungura ubumenyi, ukanabinota kugira ngo ubutaha ujye ubibona. Murabona ko mba nagiye mbyandika kugira ngo bye kuba ibintu bigenda gutya mu mutwe gusa, ahubwo njye mbihorana, birushaho kumfasha mu buzima bwa buri munsi. Uyu munsi rero nabonye imisemburo yadufasha kubaho neza, hormone du bien-être yadufasha kubaho neza, n'aho twayikura tutayikuye mu bindi. Murumva ko ari ibintu biri funny, ariko birimo ukuri by'ukuntu wahakuramo ino misemburo. Uwa mbere ni dopamine, dopamine se cyangwa hormone de la récompense, umusemburo wo kwishima, umusemburo uzanwa iyo twishimye, iyo hari icyo twagezeho. Mbese uboneka iyo uri kurya. Iyo uri kurya burya uba wishimiye imirimo y'imbaraga yawe kuko wabonye ibyo kurya, kuba hari intego wagezeho wari warihaye, kuba hari umurimo wagezeho wari wafashe tâche nyine ukayemeza, ukabona urayirangije. Icyo gihe iyo urangije rero, umubiri wawe usohora dopamine nyinshi kuko hari icyo wagezeho. Cyangwa se iyo uri kwita ku butaka, prendre soin du sol, ni ukuvuga ngo iyo uri kwita ku butaka nabwo dopamine umubiri wawe urayikora ku rugero ruri hejuru. Indi ni ocytocine cyangwa se hormone de l'amour, ni ukuvuga ngo ni umusemburo w'urukundo. Ocytocine rero iboneka yo mu mibanire yacu n'abandi, kuba social, socialiser n'abandi, toucher physique, kuba hari umuntu ugukozeho wishimira, cyangwa nawe ugakora ku bandi, ugahobera umuntu ukumva urabyishimiye rwose. Icyo gihe ocytocine yawe ikorwa neza mu mubiri. Ikindi ni caresser un animal, nimba ufite imbwa cyangwa ipusi ukayikaresa, icyo gihe umubiri wawe ukora ocytocine ku rugero ruri hejuru. No gufasha abandi bagukeneye, baba abakurusha ubushobozi cyangwa aburusha ubushobozi, baba abakeneye ubufasha bw'amaboko, icyo gihe umubiri wawe ukora ocytocine ku rugero ruri hejuru. Indi ni endorphine cyangwa se antidouleur, umusemburo urinda ububabare. Uza rero iyo uhora wishimye, useka, ukora siporo, wumva umuziki, ndetse unarira. Iyo urira amarangamutima yawe agasohoka, icyo gihe umusemburo witwa endorphine ukorwa neza mu mubiri wawe, ukagufasha kwirinda ubwo bubabare. Iya kane ni sérotonine, ari nayo ya nyuma, ni stabilisateur d'humeur, ni ukuvuga ngo igusubiza muri mood iyo wavuye muri mood. Aho tuyikura rero sérotonine, ndi kwihuta kugira ngo iminota itansiga, ni ku zuba, kugenda marche ureba nature, ukora na méditation witekerezaho. Icyo gihe uhita ubona umubiri wawe ukora sérotonine ku rugero ruri hejuru. Twite ku buzima bwacu.